hapfira cyangwa rwose mafe banyishwe mupfa marasi yabasaba basa amaraso yanjye n'umujyango wanjye uzabakurikirana nago ndaba mpfuye nk'imbwa ndaba nsize umwana musozi ako nibansuzugure narabakore uyu musore avuga ko ashize igihe kingana n'iminsi 3 aryamye mu marembo y'uyu mukire neri hagiye n'Imana avuga ko nk'intandaro zibi ari uko yamwambuye amafaranga asaga 190,000 akomoka ku ikorwa ry'imihanda yakorwaga ndetse mu we ninjoro akaraje n'amamashini ariko nyuma akaza kurwara malaria byatumye ajya kurwarira iwe mu rugo yagaruka agasanga imirimo yo kubaka uyu muhanda yarahagaze ibyatumye yishyuza kugira ngo abe yabasha kwiyondora yabawe n'umuryango we ngari ku uyu mukire agakomeza guterera gati mu ryinyo magasi gutya kapa nani gicere kijana kiri mu mfuka nanjye ubwanjye ubu ngo umaze iminsi ne najyo ngana ibaze kumara iminsi n'utajya umaze iminsi urwaye malaria ukabibwira umukire nk'uyu ngo wishoboye ahubwo o kugira ngo aguhembe nawe utere imbere akifuza yuko wasubira hasi wagakomeza akazamuka akajya hejuru munyamakuru ibyo bintu birababaje tangazamakuru ryanjye ritangaze ngire nzavanga abanyishyuye urumva ejo none nawe mubwira arambwira ngo iyo ni imitwe ngo ibiki n'ibiki ngo ibiki n'ibiki ngo nagare ngo ari kunyishyura ngo iki kandi niwe wampaye akazi nge niwe ndeba na wundi muntu ndi kureba nzavanga nimwumva ngo napfuye cyangwa ari ikibazo nagiriye ahanga mwageza ubuyobozi narabubabwiye n'ubu ngubu abayobozi mfite nomero zabo ushakwa nabahamagara bakaza ahanga urumva Nelson mfite nomero ze uwisibo mfite nomero ze gitifu mfite nomero ze n'umuyobozi w'umudugudu wa Kabeza mfite nomero ze n'akazi nakoze imihanda nakoze yararangiye nubwo twanahajyana nkahabereka imihanda yararangiye naraye mu gishanga imibu yarandiye imvura yaranyagiye ibyo byose na agaciro umukire yabihaye kandi aranga mu nzu ye ubu ngubu ameze neza arimo ararya ngiye ndimo ndicwa n'inzara ndashonje ariko ubu ngubu we n'umwana we barimo bararya imigati ya mu gitondo ngiye uwanjye yabuze na ji ya 200 mu gushaka kumenya icyateye uyu mukire neri hagiye n'Imana kwambura uyu muturage uvuga ko azava imbere y'amarembo yari uko apfuye cyangwa se yishyuwe kwa komanze uyu mukire mu gasuzuguro kenshi aturebera mu birahure n'urubyaro rwe ubundi yisubirira mu nzu yubatse akoma imiryango ku ruhande rw'abaturanyi b'uyu mukire bavuga ko bababazwa n'ibyo arimo gukorera ikiremwa muntu ku manywa ya rukamba ngo kuko ashobora no kuzagira ikindi kibazo kiremereye kuri aya marembo agitejwe n'uyu mukire uyu muturage yaje kwishyuza amafaranga ye aho kugira ngo bayamwishyure baramubwira ngo ntago ari we ngo ari kumuhemba ariko arangije aramubwira ngo agiye kumushakira ubuvugizi ngo bw'umwishyura ayo mafaranga ariko aho kugira ngo amwishyure yaje ninjoro saa sita z'ijoro nkaho yakamuhaye macya yo kurya ahubwo ajya mu gipangu arafunga abwira umuzamu we ngo namwihorere agende imbwa zaje ninjoro imbwa irangije iramufata imufata amapantaro araza arataka twese twabyumvishije turi abaturage nuko nk'uko ikibazo kimeze arimo arishyuza amafaranga yakoreye aya mu gihe yakoresheje umuntu agomba kumwishyura kuko aba yamuhaye akazi agira ngo amukorere ibintu bye neza mu gihe nta kintu cye bibye agomba kumwishyura amafaranga ye yakoreye akitahira yaba atamushaka agashaka abashaka ariko akamwishyura amafaranga ye yanahagwa bitewe n'inzara nyine cyaba akanahamukubitira bakamwica ugasatuhuye n'ibibazo ubwo se urumva atari umukire waba watumye bamukubitira hariya ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi w'uyu murenge wa Gahanga Rutubuke Emmanuel mu ijwi ryavuga ko kino kibazo atarakizi ariko bagiye kugikurikirana ngo kuko adashyigikiye ko uwakoze yakabaye yamburwa ikibazo cyo ntabwo twakimenye ko umuturage ntabwo yakitubwiye kandi n'inzego zimwegereye ntarwiye rutwe informa ko hari icyo kibazo ariko mu mitekerereze yanjye iyo umuntu akoreye undi agomba kumuhemba byanze bikunze iyo amukoreye nk'umwenda kuko atayafite baba barabivuganye ndatekereza rero twebwe nk'umurenge ni nacyo gituma twegera abaturage ni ukugira ngo tubafashe kutagira ababazahaza kubera ko babarusha imbaraga turi buze kubaza umukozi n'umukoresha igituma atamwishyura hanyuma dushaka igisubizo kandi gifasha bombi
Ikibazo cy'abafatwa nk'abakomeye cyangwa se ba rwiyemezamirimo bamaze kugira kwambura umuco ntago cyumvikanye muri aka karere ka Kicukiro gusa kuko ari ikibazo kimaze kuba umuco mu bifite hakibazwa icy'ubuyobozi bukora kugira ngo rubanda rugufi rurenganurwe bikakuyobera kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru nta makuru bashya twari twakamenye nimba uyu neri yaba yamaze kwishyura uyu muturage cyangwa se yaba agiye kongera kurara ku marembo ye ku munsi wa kane amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tuzayagarukaho mu makuru ya chata BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Urupfu rwa Izayi warutuye mu mudugudu wa Kabeza aho yarindaga amazu acungwa n'umujyi wa Kigali kuko yasizwe na beneyo rwamenyekanye ahagana saa sita z'amanywa nk'uko Ndizeye Oscar uyobora akagari ka Nyakabanda ya kabiri yabitangaje. Mu by'ukuri ahagana mu masaha saa sita n'igice nibwo twamenye iyi nkuru y'akababaro yuko umusaza w'umuzamu witwa Izayi yitabye Imana sanga yiyahuye ari mu mugozi. Nkabimenye gute mwabigwe n'abaturage bahuruje byari bigenze? Yego, na abaturage babona ko hirya hari ari ahantu barimo barubaka clôture n'abaturage jo yakoranye nabo. Nyuma uyu munsi ntiyabasha gukora bageze mu gihe cya pause niko kuvuga ngo uyu muntu duturanye hano akaba ataje no mu kazi mbese ni amahoro. Mu kuhagera rero nibwo hasanze ari mu mugozi nk'uko mwabibonye. Ejo bari yiriwe ameze neza kandi ejo yarakoze kuko yarasanzwe ari umufundi yari umuzamu ariko ari n'umufundi. Ariko gusa yari yamenyesheje abo bakoranye ko atazakora ku munsi wa kabiri azaza ku wa gatatu. Nyuma n'ayo makuru twadufite. Hanyuma aha ngaha haba hari inzara ahandi. Mu by'ukuri hano ni uru rugo na nimwe mu mitungo idafite beneyo yasizwe na beneyo nuko muri ubwo buryo ahacungwa no mujyi wa Kigali ubwo yahari ahabaye nk'umusaza nk'umuzamu waho n'umusaza ari umuzamu wa hano muri ubwo buryo yahembwaga nande n'umujyi wa Kigali n'akarere ka Nyarugenge. Yego, juste ubwo ni umujyi wa Kigali ubwo byabaye umujyi wa Kigali ariko yashyizwe n'umujyi wa Kigali n'akarere ka Nyarugenge. Umuryango we wabaga hehe mu myirondoro ye yaturukaga he? Mu makuru duhabwa ni uko yavuye amaze igihe muri uyu mujyi wa Kigali akaba avuka mu karere ka Rulindo umurenge wa Bushoki mu kagari ka Giko ariko akaba yari amaze igihe kinini aba hano nta mugore yari afite ariko yari afite abana afite abana nabo baba muri uyu mujyi ariko ntabwo twari twamenyana neza aho baherereye turacyashakisha kugira ngo baze dufatikanye. Nta kintu turi gukeka kuko urumva n'umuntu wakoreraga amafaranga n'ejo yarakoze akorana n'abandi urumva yitezaga imbere kimwe nk'uko abandi babayeho muri uyu mujyi nta kibazo kindi twakeka. Yiyahuye ate? Twamusanze mu mugozi nk'uko bimeze. Yego, ku buriri bwe muri salo nakumba n'akadushe yahagazemo. Umwe mu bayede bakoranye na Oscar ku munsi w'ejo hashize yatangaje ko ubwo bari bageze mu masaha y'ikiruhuko ya saa sita aribwo yaje kujya kureba uko Oscar ameze kuko amasaha yarageze kuri izi saa sita ataramuca iryera nyamara bubakaga igikuta gitandukanya inzu yabagamo n'iyo bubakiraga asanga yimanitse mu mugozi niko kugaruka inyuma abitekereza bagenzi be bakorana batabaza ubwo. Ubwa mbere twari dukoranye sinakubwira ngo yari ameze gute kuko ni ubwa mbere nari mubonye. Ni njye nyine watambitse ngiye kureba ko ariyo saa sita tugiye muri pause uvuga ati umuntu twakoranye ejo kangiye kureba ko wenda ariyo ndebe ukuntu ameze kuko bwari bwije bari bugiye kugera saa sita ntari namubona atari yazana hano. Nibwo natambitse ngiyeyo nsanga yagiye mu mugozi nibwo naje mbibwira abo twakoranaga. Bamwe mu baturage bavuga ko hari igihe koko ibibazo bishobora kurenga umuntu akaba yakumva ko kwiyambura ubuzima ari wo muti nubwo bavuga ko hari umuti w'iki kibazo. Njyewe uko mbibona uko mbyumva hari igihe igera mu buzima bijya bibaho ukabona kuburiho
kubora pfu kubaho kwawe birutwa nuko wapfa icyo gika nange nshobora kuba narakigezemo nkabe nka nabitekereza kuko tutageze mu buzima kumva tu buzima kuko ubuzima ndimo birutwa nuko napfa bikarangira niki cyagufashije kuba utarapfuye no gusenga nta kindi cyamfashije kubivamo kwihangana no gukomera kuba hafi y'umuryango kwegera inshuti n'abayobozi ukabaganiriza ku bibazo byawe bitarakurenga nibyo Ndizeye Oscar umunyamabanga nshingwabikorwa kagari ka Nyakabanda ya kabiri atangaza ko byafasha mu kurinda abantu kwiyambura ubuzima. Ibarushimwe biwe cyikeve Christian BTN TV i Kigali.